impamvu y'iki gikorwa ni ukugira ngo dukore ubukangurambaga ku kamaro k'inzuki mu buzima bwa muntu muri rusange. Kandi teme y'uyu mwaka ivuga bees for development job creation, ngo tugomba kubungabunga inzuki kugira ngo tubashe guteza imbere ubukungu bw'igihugu ndetse tubashe no guhanga imirimo, kuko gahunda igihugu cyacu gifite cyo gutegura products zikozwe mu Rwanda cyangwa se product made in Rwanda, twatekereje yuko ubukangurambaga bukenewe kugira ngo abantu by'ukuri bamenye akamaro k'inzuki mu buhinzi no mu bworozi, bamenye ko inzuki zifite akamaro kanini cyane mu kuduha mu kutuhereza umusaruro mu bikomoka ku buhinzi, ndetse n'ibikomoka ku nzuki bikaba bifite agaciro kanini cyane mu rwego rwo kuguha umunyarwanda ubuzima bwiza kandi bukanamuteza imbere, bukanabasha no gutuma abasha guhanga imirimo. Rero abavuvu bagiye bunguka ibintu bitandukanye. Twagerageje kubona umunsi wa mbere akamaro k'inzuki mu bukungu bw'igihugu, ndetse tubasha kureba uburyo ubuvumvu bwacu buhagaze naho tugana mu myaka iri imbere. Ikindi ni uko abavumvu bakomeje kwiga kwigira hagati yabo uburyo bagomba gukora, mu buryo bashobora kuzamura umusaruro w'ibikomoka ku buvumvu.